Ageze ku musozi Moriya, Isaka yafashije ise Aburahamu gutunganya ibisabwa nubwo ari we byari bigendereye. Ni umwanya w'ijambo ry'Imana kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro. Wowe uteze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro ivugira kuri FM 106.4 ndagusuhuje, Uwiteka guhire. Tugeze mu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana kandi tugiye kumarana icyumweru kimwe twiga ku byigisho by'ivugurura n'ubusonga, aho tuzaba dufite insanganyamatsiko ivuga ngo impamvu nyakuri zitera gutanga gukwiriye. Impamvu nyakuri zitera gutanga gukwiriye. Ni Gasirimu Jean mugiye kuganira, nturutse mu itorero rya Mbugangari, intara y'ivugabutumwa ya Gisenyi. Uyu munsi amagambo tugiye kuganiraho yo afite insanganyamatsiko ivuga ngo kwihanganira ibitugerageza. Kwihanganira ibitugerageza. Mbere yuko dukomeza, reka tubanze dusenge. Uwiteka Mana igira neza, uwera wa Isirayeli, nta yindi mana ihwanye nawe, izina ryawe rigera nirihimbazwe. Turagushimye cyane kubw'uyu mwanya uduhaye. Turagushimye cyane kubw'umwana wawe wese uteze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro. Turagushimye cyane kuko ijambo ryawe ari umujyanama wacu. Turagushimye nanone kuko ubugingo bwacu buhishanywe na Kristo mu Mana. Turagushimye kubw'iki cyumweru tugiye kumarana n'abigishwa bawe. Ndakwinginze kugira ngo ijambo ryawe rizadushire aho wifuza ko tugera, igihe uzaba ugarutse tuzagusanganire nk'abagukoreye. Tubisabye Imana mu izina rya Yesu, amen. Kwihanganira ibitugerageza. Kwihanganira ibitugerageza. Njya nkunda gutanga urugero. Natanga urugero mbona rusa naho aba ari ibintu bidakomeye, ariko ni ibintu biriho kandi bibaho mu buzima busanzwe. Reba umuryango ushobora kuba ufite ibintu byose, Uwiteka yawuhaye umugisha, aba bantu bafite byose, aba bantu bafite abana, aba bantu barifuza guha ireme ry'uburezi abana babo. Aba bana bafite imodoka ibajyana ku mashuri, mama wabo afite imodoka ye bwite agendamo, papa wabo afite imodoka ye bwite agendamo, yewe biranashoboka yuko hari n'imodoka y'abakozi ibajyana guhaha. Aba bana biga ku kigo cy'amashuri meza. Aba bana ababyeyi babishurira amafaranga atari makeya, ariko ikigeragezo muri bo nuko aba bana nubwo bafite umwarimu ubasubiriramo ikigoroba, nubwo bafite abarimu babahanga ku kigo cyiza bigaho, aba bana iyo igihembwe kirangiye uhereye ku wa mbere ukagera ku wa nyuma, papa wabo cyangwa mama wabo, ababyeyi babo barabahamagara bakababaza bilete, bakababaza indangamanota, bahera ku wa mbere bagasanga afite amanota 25, urushijeho bagasanga afite amanota 30, urushijeho cyane bagasanga afite 35. Aba babyeyi uratekereza yuko nta kigeragezo barimo? Ubutunzi ibyo nta kibazo, Imana yarabikemuye. Ariko ubutunzi butagira abana bazabusigaramo, aba babyeyi bari mu kigeragezo cyo kubyara abana batita ku by'amashuri, badafite ubwenge mu ishuri. Aba babyeyi rero birebye bari mu kigeragezo. Kandi mwana unteze amatwi, biramutse ari uko bimeze, nawe ihanganire mu gihe cyo kigeragezo. Ariko nanone nkubwire ngo ongera ushiremo umwete kugira ngo uzamure amanota yawe
udatera papa gahinda kandi yarakoze ibishoboka byose kugira ngo ubone uburezi bwiza. Noneho nimurebe ku rundi ruhande maze murebe undi mubyeyi, uyu we afite umwana ufite ubwenge mu ishuri cyane. Uyu mwana ni intangarugero ku bana batsinda neza. Uyu mwana iyo byamukundiye akaba yicaye ku ntebe y'ishuri bamukundiye batamwirukanye, uyu mwana arazamuka akageza mu manota 90, 95. Ariko uyu mwana ntabwo bishoboka y'ukwezi kwashira batamwirukanye kubera yuko umubyeyi we kumubonera minerevare biramugora. Uyu mubyeyi ni umuntu utishoboye. Uyu mubyeyi birashoboka yuko ari gusatira icyiciro cya mbere. Impamvu mvuze ngo ari gusatira icyiciro cya mbere nuko nzi yuko abari mu cyiciro cya mbere bishurirwa. Uyu we rero ntari mu cya mbere ariko ahwanye n'abari mu cya mbere. Uyu mubyeyi akora ibishoboka byose ngo abone minerevare y'umwana ariko ayibona bimugoye. Iyo rero uyu mwana yagize ayo mahirwe wakabayize waratsinda ku rwego ruhanitse, ariko nawe uyu mwana afite ikigeragezo cyo guhora yirukanwa mu ishuri kubera yuko ababyeyi be badafite ubushobozi bwo kumubonera minerevare. Rero mu buzima tubayemo twese tuba dufite ibigeragezo. Ikigeragezo cyawe si cyo cyuriya, ikigeragezo cyanjye si cyo cyawe, kandi ibyo mbasha gutsinda ntabwo ari byo ubasha gutsinda, ibyo ubasha gutsinda si byo mbasha gutsinda. Ariko turi mu isi y'ibigeragezo, uretse yuko dufite Yesu uri mu ijuru ry'ibisubizo. Imana yo mu ijuru ihimbazwe. Ndifuza yuko uyu mwanya tuganira ku bagabo babiri, abagabo amateka yabo aboneka muri Bibiliya. Abagabo babiri tugiye kuganiraho muri uyu mwanya ni abagabo bitwa ba Yohana. Iri zina ndarikunda cyane kandi burya ni ryo zina ryanjye. Izina rya Yohana rirasobanurwa ngo Uwiteka yagize ubuntu. Yohana wa mbere tugiye kuganiraho aboneka mu butumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Luka. Mu gice cya mbere cyose usomye niho uri busange inkuru y'uyu mugabo Yohana. Yohana abyarwa n'umugabo witwa Zekariya. Zekariya uyu nguyu yakoraga umurimo w'ubutambyi, yari umutambyi, yakoraga umurimo w'ubutambyi. Zekariya igihe umwaka we wari utahiwe wo kujya gutamba, Zekariya marayika w'Uwiteka yamusanze ku rutambiro maze avugana nawe. Marayika Gaburiyeli amubwira yuko amuzaniye ubutumwa bumubwira yuko umugore we agiye kuzasama inda kandi akabyara umwana. Maze marayika aramubwira ngo uwo mwana uzabyara uzamwite Yohana. Iyi nkuru ishimisha Zekariya, ariko kubera izabukuru yaragezemo, kubera umugore we nawe yarageze mu zabukuru, Zekariya ntiyahita yizera, ahubwo ajya impaka na marayika. Ntabwo yajyaga impaka na marayika kuko yamurwanyaga, ahubwo nuko iyo nkuru y'umunezero yatinze kuyizera. Maze marayika aramubwira ngo ubwo nkubwiye ibyo nkubwiye ntubyizere, gusohora aho bizasohora, ariko wowe akanwa kawe karagobwa kugeza igihe ibyo ngibyo bizasohorera. Zekariya bikiragi ntiyongera kuvuga ukundi. Abari bari hanze bategereza Zakariya wari wagiye gukora umurimo w'ubutambyi, bamutegereje babona yatinze. Igihe yasohokeye babona Zakariya asohotse afite ubumuga bwo kutavuga, maze bamubaza ibyabaye ananirwa kubisobanura. Zekariya ntabwo yashoboye gukomeza uwo murimo, ahubwo yaratashe kuko yari yahuye n'uburwayi bukomeye. Nuko ibyavuzwe n'Uwiteka birasohora, umugore warasama, umugore waratwita, igihe kigeze araramukwa arabyara. Imana yo mu ijuru ihimbazwe. Amaze kubyara, iyo dusomye muri icyo gitabo nabarangiraga ubutumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Luka mu gice cya mbere ku murongo wa 57, niho hari amagambo avuga ngo nuko iminsi yo kubyara kwa Elizabeti irasohora, abyara umuhungu. Abaturanyi be na bene wabo bumva yuko umwami Imana yamugiriye imbabazi nyinshi bishimana nawe. Nuko ku munsi wa 8 bajya gukeba umwana.
bashaka kumwita izina rya Sezekariya. Nyina arabasubiza ati: "Oya, ahubwo yitwa Yohana." 61 Baramubwira bati: "Ko ari ntawo mu muryango wanyu witwa iryo zina." Bacira se amarenga kugira ngo bamubaze uko ashaka kumwita. 63 Atumira icyo kwandikiraho, arandika ati: "Izina rye ni Yohana." Bose baratangara. Muri ako kanya akanwa ke karazibuka, n'ururimi rwe ruragobodoka, aravuga ashima Imana. Abaturanyi bose baterwa n'ubwoba. Ibyo byose byamamara ku misozi y'i Yudaya yose. Ababyumvise bose bashimira mu mitima yabo bati: "Mbese uyu mwana zabiki?" Nuko ukuboko k'umwami Imana gukomeza kubana nawe. Igihe bari bari mu muhango wo kwita uyu mwana, nyina yamwise Yohana. Bene wabo bamubwira yuko nta mwene wabo witwa iryo zina, maze baravuga bati: "Ubwo Zakariya atavuga ariko azi kwandika, nimumuhereze urupapuro n'ikaramu maze yandike avuge izina ashaka kwita uyu mwana we." Bamuzanira icyo kwandikiraho. Zekariya bihuzaho n'umugore we arandika ngo: "Uyu mwana mwise Yohana." Abari aho batangazwa no guhuza kwaba bashakanye. Maze igihe bari bagitangarira kubona umugore izina yise umwana n'umugabo nawe n'irya mwise, uwo mwanya akanwa ka Zekariya karazibuka. Zekariya aravuga ntiyongera kubikiragi: "Izina ry'Imana yacu rihimbazwe." Uyu mwana arakura, Yohana atangira ubugorozi, Yohana ajya mu butayu, Yohana yiyambarira uruhu, Yohana atungwa n'ubuki bw'ubuhura, Yohana akajya abwiriza muri ubwo butayu. Yohana bamwumvise ijwi ryamenenganaga ubwo butayu rikagera mu misozi ya za Yudeya, rikagera mu misozi ya za Galileya, maze ababyumvise bakaza kureba Yohana. Nuko Yohana akababwiriza, abemeye kwihana Yohana akababatiza, izina ry'Imana yacu rihimbazwe. Muri ubwo bugorozi bwa Yohana niho yaje kumenyera amakuru ko uwitwa umwami Herode yuko acura umugore wa Filipo, maze Yohana aramucyaha. Yohana amubwira yuko ibyo akora amategeko atabyemera. Ibi bintu birakaza Herodiya, ndetse Herodiya agambirira kuzica Yohana kuko yasaga n'umubujije umugati. Maze Herode yumvise yuko Herodiya agambiriye kuzica Yohana, Herode yigira inama yuko agiye kuzafunga Yohana kugira ngo wenda amukize uburakari bwa Herodiya. Yohana arafungwa. Afungwa atari uko Herode amwanze, ahubwo ari ukumuhungisha uburakari bw'uyu Herodiya. Yohana arafungwa. Yohana ngo igihe yari afunzwe, Yohana yibwiraga yuko atari bumare muri gereza kabiri, ashingiye ku bintu bibiri bikomeye. Icya mbere, Yohana yaravuze ngo: "Ubwo ndi mubyara wa Yesu k'umubiri, Yesu ashingiye ku isano dufitanye, Yesu ari buze kunkura muri gereza." Yohana arongera aravuga ngo: "Yesu nadashingira ku isano, arashingira kuko ndi integuza ye, maze aza nkure muri gereza." Ariko Yohana ntabwo yabonye Yesu aza kumukura muri gereza. Uretse no kumukura muri gereza, ngo nta nubwo Yesu yaje kumusura. Icyatumye Yesu atakora ibyo ngibyo, Yesu ngo yanze kwivanga mu buyobozi bwa leta y'Abaroma. Kandi Yesu nanone ngo icyatumye adakura Yohana muri gereza ngo nuko yari azi urupfu rutegereje abigishwa be. Ngo yaza gukura Yohana muri gereza, yagombaga gusa n'ugaragaje kurobanura ku butoni. Ariko ikintu nyamukuru cyatumye Yesu adakura Yohana muri gereza nuko yabonye kwizera kwa Yohana gushikamye. Aravuga ngo niyo Yohana yapfa, mu gitondo cy'umuzuko Yohana azazuka. Nuko Yesu ntiyirirwa ajya gukura Yohana muri gereza, kandi nta nubwo yigeze kumusura. Ahubwo Yohana iyi gereza ntago yigeze ayisohokamo,
ahubwo gereza yayiguyemo. Iyo dusomye igitekerezo kiboneka muri Mariko igice cya gatandatu tugasoma duhereye ku murongo wa 14 tukageza uwa 29, hari aya magambo akurikira. Nuko umwami Herode arabyumva kuko izina rya Yesu ryamamaye, aravuga ati, Yohana umubatiza yazutse, nico gituma akora ibyo bitangaza. Ariko abandi baravuga bati ni Eliya, abandi bati ni umuhanuzi nk'abandi bahanuzi. Ariko Herode abyumvise aravuga ati, Yohana naciye igihanga niwe wazutse. Kuko Herode ubwe yari yaratumye ngo bafate Yohana, aramuboha amushira mu nzu y'imbohe ku bwa Herodiya wari muka mwene se Filipo, kuko Herode yari yamucyuye. Kandi Yohana yari yabwiye Herode ati, amategeko ntiyemera ko ucyura muka mwene so. Nicyo cyatumye Herodiya amuhigira ashaka kumwica, ntiyabona uburyo, kuko Herode yatinyaga Yohana, azi ko ari umukiranutsi wera, aramurinda. Ndetse Herode amwumvise akora byinshi, amwumvira anezerewe. Noneho uburyo buraboneka ku munsi wo kwibuka kuvuka kwa Herode, ararika abatware be n'abatware b'ingabo n'abakire b'i Galileya ngo baze mu birori. Umukobwa wa Herodiya araza arabyina, Herode n'abashitsi be baramushima. Umwami niko kubwira umukobwa ati, nsaba icyo ushaka cyose ndakiguha. Aramubwira ati, icyo unsaba cyose ndakiguha, bona nuba n'umugabane wa kabiri w'ubwami bwanjye. Arasohoka abaza nyina ati, nsaba iki? Aramusubiza ati, saba igihanga cya Yohana umubatiza. Muri ako kanya agaruka aho umwami ari n'ingoga, aramusaba ati, ndashaka ko umpa nonaha igihanga cya Yohana umubatiza ku mbehe. Mbega kaga kari kagwiriye uyu muhanuzi. Amambere Yohana yumviye muri gereza, yumviye mu nzu y'imbohe, yumva yuko Yesu ari gukora ibitangaza n'ibimenyetso, yumva yuko Yesu ari kubwiriza ubutumwa bwiza. Maze Yohana atuma abigishwa be babiri, arababwira ngo nimugende mumbarize uwo nguwo nimba ari we wa wundi ukwiriye kuza, cyangwa nimba atari we dutegereza undi. Nuko ababigishwa baragenda, bagezeyo babwira Yesu ibyo Yohana batumye. Yesu ngo ntiyahita basubiza ijambo na rimwe, ahubwo yirirwana nabo umunsi wose, yirirwa akora ibitangaza n'ibimenyetso. Yesu azura abapfuye, Yesu ahumura impumyi, Yesu akiza ibirema, Yesu abwiriza ubutumwa. Maze bugorobye abwira abigishwa ba Yohana ngo mugende mubwire Yohana ibyo mwabonye n'ibyo mwumvise. Turi gusoma ubutumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Matayo igice cya 11 uhereye ku murongo wa mbere ukageza wa gatandatu. Maze arababwira ngo mugende mubwire Yohana ibyo mwumvise n'ibyo mwabonye. Ibirema biragenda, ibipfamatwi birumva, abapfuye barazurwa, abakene barabwirwa ubutumwa bwiza. Kandi mumubwire ngo hahirwa uw'ibyanjye bitazagusha. Ababigishwa ba Yohana baragenda, bageze aho Yohana yarari, baramubwira bati, twirirwanye na Yesu, burya nubwo twatinze nawe yatinze kudusubiza, ariko twirirwanye nawe akora ibitangaza. Yazuye abapfuye, yahumuye impumyi, ibirema byagenze, abakene babwirije ubutumwa bwiza. Nuko aratubwira ngo tuze tukubwire ibyo twabonye n'ibyo twumvise. Kandi ongera aratubwira ngo hahirwa uwibye bitazagusha. Maze Yohana arasubiza ngo nubwo nagwa muri gereza, nzapfa nizeye uwo nguwo, nsobanukiwe neza nuko uwo mbwiriza, uwo mpamya ari we w'ukuri, nta wundi ntegereje. Yesu amaze kubona kwizera kwa Yohana, yemera yuko ikigeragezo gikomeye yari arimo kimuhitana,
kuko Yesu n'ubusanzwe yita ku by'ubugingo kurenza iby'uyu mubiri. Nuko icyo gihe cyo kwibuka isabukuru ryo kuvuka kwa Herode, Herode amaze gukoresha ibirori, umukobwa wa Herode yarabyinnye neza, umukobwa witwaga Salome, amaze kubyina ashimisha abaraho, Herode ati saba icyo ushaka, umwana ati reka njye kubaza mama, mama we ati saba igihanga cya Yohana, Herode ngo ashaka kwivuguruza biranga, ategereza yuko hari umuntu uri bumwunganire kugira ngo ahindure kuri iki cyerekezo birabura. Nuko Herode atumira umusirikare amuhereza inkota, amuhereza ibeseni, amubwira yuko ajya kuzanaho igihanga cya Yohana. Umusirikare yaragiye asanga Yohana muri gereza, asanze Yohana muri gereza, amubwira yuko akwiriye gusenga ubwa nyuma kubera yuko igihe cyo kubaho kwe kirangiye. Yohana arasenga ubuheruka. Yohana ntiyasohotse muri gereza, ahubwo yayiguyemo. Ariko reka dushimire Imana yuko Yohana yaguye muri gereza yizeye. Mu gitondo cy'umuzuko Yohana tuzongera tumubone. Reka Yohana mwene Zekariya tube tumuvuyeho gatoya, maze tuganire ku bya Yohana mwene Zebedayo. Yohana wa kabiri tugiye kuganiraho muri uyu mwanya ni Yohana mwene Zebedayo. Yohana mwene Zebedayo tumusanga muri Matayo igice cya 20, tugasoma duhereye ku murongo wa 20 n'ubundi. Aha hari amagambo avuga ngo maze nyina wa bene Zebedayo azanana n'abana be aho ari, aramupfukamira ngo agire icyo amusaba. Nawe aramubaza ati urashaka iki? Aramusubiza ati tegeka ko abana banjye bombi bazicara mu bwami bwawe, umwe iburyo bwawe undi bumoso bwawe. Yesu aramusubiza ati ntimuzi icyo musaba, mwabasha kunywera ku gikombe nzanyweraho? Bati turabibasha. Arababwira ati nukuri igikombe cyanjye muzakinyweraho, ariko kwicara iburyo bwanjye n'ibumoso sinjye ubigaba, keretse abo Data yabitunganirije. Uyu Yohana mwene Zebedayo yari afite mwene se witwa Yakobo. Aba ngaba nibo mama wabo yasanze Yesu ababwira, amubwira yuko yifuza yuko mu bwami bwa Yesu umwe yakwicara iburyo hanyuma undi akicara ibumoso. Maze Yesu ababwira yuko igikombe azanyweraho batabasha kukinyweraho, abandi bamusubiza yuko bakinyweraho. Igikombe yavugaga cyari cy'umubabaro ushaririye cyane. Maze ibyo Yesu ababwira yuko koko bazakinyweraho, ariko ibyo kugaba ubwami ntabwo ari ubitanga, ahubwo Data niwe ufite abo yabiringanirije. Nuko Yesu atandukana n'uyu nyina wa bene Zebedayo, bumvikanye kuri ayo magambo. Icyo nshaka kuvuga nuko Yohana uyu nguyu ataraza kuri Yesu ngo yari umunyamahane cyane, ngo n'igihe yari amaze kugera kuri Yesu yakomeje ya mahane ye, ku buryo we n'umuvandimwe we babitaga bene nkuba kubera amahane bagiraga. Ariko uko barushagaho kubana na Yesu, Yesu ngo yiyegerezaga Yohana kurenza abandi bose kubw'amahane ya Yohana. Ariko uko Yesu yiyegerezaga Yohana, ni ku rukundo rwa Yesu rwashongeye muri Yohana, Yohana amahane amushiramo, Yohana amateka arahinduka. Yohana ntiyaba akitwa mwene nkuba, ahubwo yitwa Yohana ukundwa. Yohana uyu nguyu mbabwira niwe wanditse igitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Yohana, kandi Yohana uyu nguyu niwe waje kwandika igitabo cy'ibyahishuwe. Yohana uyu nguyu niwe waje kwandika urwandiko rwa mbere n'urwa kabiri n'urwa gatatu bya Yohana. Yohana uyu nguyu yaje kunyura mu bikomeye, ariko ibigeragezo bye ntibyamukuye ku Mana, yatabarutse nk'intwari. Igihe Yesu yari amaze kujya mu ijuru,
Yohana yakomeje kubwiriza ubutumwa bwiza, maze umwami Domitian aramufata amubwira yuko akwiriye kwihakana Yesu cyangwa se akemera kumuhamya agapfurupfuru biba ari biyemeje kuzica Yohana. Maze Yohana harakanira umwami amubwira yuko atakwihakana umwami we, amubwira yuko azamuhamya kugeza kugupfa. Maze uyu mwami acanira ingunguru y'amavuta abwira Yohana yuko agiye kuzamujugunya muri iyo ngunguru y'amavuta igihe cyose azaba yanze kwihakana umuremyi we. Ibyo mbabwira tubisoma mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, igitabo cy'umwuka w'ubuhanuzi, ibyakozwe n'intumwa. Ellen White yaranditse ati ku page ya 350, ni igitabo kimwe cya mbere, Yohana yajugunywe mu ngunguru y'amavuta abira, ariko umwami Imana yarinze ubugingo bw'umugaragu wayo w'indahemuka nk'uko yarinze abasore batatu b'Abaheburayo mu itanura rigurumana. Igihe havugwaga amagambo ngo uku niko abantu bose bizera Yesu Kristo w'i Nazareti umushukanyi barimbuka, Yohana we yaravuze ati Databuja yarihanganye, ntiyarwanya abantu bose Satani n'abamarayika be bacuriraga imigambi yo kumukoza isoni no kumwicurwa gashinyaguro. Yatanze ubugingo bwe kugira ngo akize abatuye isi, neshejwe no kubabazwa kubwe, kandi ndi umuntu w'umunyantege nke kandi w'umunyabyaha. Kristo yari umuziranenge, umunyamahoro kandi utanduye, ntiyigeze akora icyaha kandi nta buriganya bwabonetse mu kanwa ke. Aya magambo yagize umumaro wayo, maze Yohana akurwa muri ya ngunguru n'abari bamushizemo, izina ry'Imana yacu rihimbazwe. Igihe ijuru ryabonaga ko Yohana agiye kujugunywa mu ngunguru y'amavuta, inama idasanzwe yo mu ijuru yarateranye, maze Imana yerekana yuko umugaragu wayo w'indahemuka agiye kujugunywa mu ngunguru y'amavuta, ingabo zo mu ijuru ziyemeza gutabara. Ariko Yesu atabara n'ingoga, Yohana yagiye kujugunywa mu ngunguru y'amavuta Yesu yamubanjirijemo. Yohana ageze mu ngunguru y'amavuta ntiyagira icyo amutwara, ahubwo ngo uruhu rwari rushaje rurashya, Yohana ava mu ngunguru y'amavuta yabaye nk'umusore, Imana yo mu ijuru ihimbazwe. Umwami arongera akurikira haravuga ngo ubwo Yohana twamusutse mu ngunguru y'amavuta ntashe, reka tumujyane mu kirwa cy'Ipatimo. Aha ngaha mu kirwa cy'Ipatimo cyari ikirwa kiri hagati y'inyanja y'umunyu, iki cyabaga mu inyamaswa z'inkazi, cyabagamo umubu ukomeye cyane. Maze umwami aravuga ngo kunshingiye ku bintu bitatu, Yohana ntabwo azaba hazapfa. Yohana naramuka ageze muri kiriya kirwa, inyamaswa z'inkazi zizamurya zimwice. Yohana inyamaswa z'inkazi n'isi zitamurya, azicwa n'inzara, zabura ibyo kurya maze inzara imwice. Yohana naticwa n'inzara, umubu ukaze witwa tsetse uzamurya rware malaria buru buvuzi maze Yohana pfe. Ariko nabwo umugaragu w'Imana w'intahemuka ageze mu kirwa cy'Ipatimo, Yohana ntabwo yariwe n'inyamaswa, Yohana ntabwo yariwe n'umubunga rware malaria pfe, Yohana ntabwo yarwaye inzara ngo imwice, ahubwo Imana yatumye marayika wayo mu ishusho y'igikona. Yohana yagaburirwaga n'iki gisiga ibyamuzaniraga ibyo kurya n'ibyo kunywa. Yohana ntabwo yigeze agira icyaba, ahubwo ngo muri uyu mwiherero ukomeye Yohana yahaboneye umwanya mwiza wo kuganira n'Imana maze imuhishurira iby'igihe kizaza. Yohana ahandikira igitabo cy'ibyahishuwe. Yohana ngo ibisiga byamuzaniraga inyama, maze Yohana bikamuzanira umutsima, Yohana bikamuzanira amazi, Yohana agira ubuzima bwiza, maze yandika iki gitabo cy'ibyahishuwe. Abari baje baza kureba kugira ngo bashake amagufa ya Yohana aho yaguye, basanze Yohana ari muzima, Yohana ntiyigeze apfa, Imana yo mu ijuru ihimbazwe. Hari igihe umwuka w'ubwoba ujya udutera
ugasanga umwana w'Imana ndetse umwizera ugasanga Imana yamuhaye umugisha, Imana iguhaye ubutunzi, ariko kugira ngo ufate muri ubwo butunzi ukora umurimo w'Imana, ugasanga Satani aragutera ubwoba, arakwereka yuko miliyoni 5 wabonye nukuramwe 500,000, miliyoni 4 n'igice zisigaye zitari bumara makene yawe. Satani akakwereka yuko 50,000 wabonye nukuramwe 5,000 kugira ngo ukore umurimo w'Imana, ibisigaye bitari bumara makene yawe. Reka nkubwire muvandimwe, iyatunze Yohana mu kirwa cy'Ipatimo nawe ibasha kugutunga. None se ko Yohana ahangaha ntacyo yigeze aba, hari ikindi kitegererezo njya ndeba. Usanga mu mugi uhereye muri uyu mugi wa Kigali n'imigi yo mu nkengero zawo, uzasanga abaturage baba bari mu mugi bafite akazi ushobora kubabarira kuri 35%. Wenda abandi 40 n'abantu b'abacuruzi bakaba 75%. Abandi 25% uzasanga ari abashomeri. Ariko reka nkubwire, yaba jyewe cyangwa wowe unteze amatwi, nta na rimwe twari twashingura umuntu wishwe n'inzara kubera yuko atagira akazi, kubera ko atari umukozi wa leta, kubera ko atari umucuruzi, ngo inzara yamuriye arapfa turamuhamba. Ntabwo bibaho. Impamvu ni iyihe? Nuko hari marayika w'Uwiteka utugaburira, ushinzwe bene abo bantu. Nta muntu ubasha kwicwa n'inzara kuko turi ab'agaciro imbere y'amaso y'Imana. Rero wijye ugira impungenge zo gukora umurimo w'Imana, ngo n'igihe Imana yaguhaye ubutunzi, ubwo butunzi ubutsimbarareho kandi umurimo w'Imana ukeneye gukorwa. Aba bavandimwe bacu iyo batagira kwitanga gukomeye, ntabwo ubutumwa bwazaga kutugeraho. Aba bavandimwe bacu iyo bataza kugira kwitanga gukomeye, ntabwo uyu munsi tuba dufite ubutumwa bwiza, ntabwo uyu munsi tuba tuzi iyo biva n'iyo bijya, ntabwo uyu munsi tuba dufite ibyiringiro byo kuzajya mu ijuru. Ariko abangaba mbabwira baritanze bahereye kuri bo bwite, bitanga ubutunzi bwabo, bakora umurimo w'Imana, umurimo uraguka, umurimo urenga Yerusalemu, umurimo urenga Galilaya, umurimo uraguka, umurimo urenga Aziya, umurimo ugera muri Amerika, n'uyu munsi muri Afurika ubutumwa buravuga buhereye kuri aba bagabo 12. Iyo baza kwipfumbata nk'uko ujya wipfumbata, ntabwo uyu murimo wazaga gukorwa. Ariko kuko aba bantu b'Imana bitanze, ababo bitanze umutungo wabo, ngo nta muntu wagiraga ubwiko ku kintu icyo ari cyo cyose, ahubwo ufite yazanaga ku byo afite, maze udafite wakaza atyo nk'uko ntacyo yagomwe mugenzi we. Nuko ufite byinshi ntabwo yirataga ko afite byinshi, ufite bikeya ntiyagiraga ipfunwe yuko afite bikeya, udafite ntiyarenganirizwaga yuko ntacyo afite. Ahubwo bose babaga bari mu mwanya umwe, bahuje umutima n'inama. Aba bantu bavuze ubutumwa bwiza, aba bantu bakora umurimo udasanzwe, aba bantu baritanga kugeza naho bitanga bagatwikwa kugira ngo nge nawe ubutumwa butugereho. None wowe uri mu mudendezo, ntabwo Imana iri kugusaba kwitanga nk'uko umurimo abantu bawitanga kugitangira, ariko nako gakeye Imana yaguhaye ntushaka kugatanga. Nshuti yanjye muvandimwe, reka nkubwire yuko gutanga guhesha umugisha kuruta guhabwa. Imana idufashe kandi tugirire neza, kugira ngo wowe uduteze amatwi muri uyu mwanya umenye ngo impamvu Uwiteka agushakaho ni iki. Arifuza yuko waba umufatanyabikorwa nawe. Ushobora kubuzi kubwiriza, ibyo ni byiza, ariko utanazi no kubwiriza, ushobora gukora ku butunzi bwawe maze isi yose igakira ku bwawe. Ejo bundi twahawe itangazo batubwira yuko niba twumvaga radio noneho tukabona na televiziyo, nuko badusaba yuko buri wese yitanga
cyangwa uko afite nta nubwo ituro bari bagenye ryari ituro rihambaye ariko birashoboka yuko waritanze Imana yo mwijuru guha umugisha biranashoboka yuko utararitanga Imana ikubashishe kuritanga reka nkubwire muvandimwe ubasha gutangira ituro ritoya ku mafaranga yawe igihumbi bitanu makumyabiri ibihumbi ijana gushaka n'ukwawe ariko reka nkubwire ngo aho iyi televiziyo izabasha kuvuga ubutumwa bwiza bukagera menya ngo uri umufatanyabikorwa mwiza nayo kandi igihe Yesu azaba atanga ingororano igihe Yesu azaba ashira inyenyeri ku makamba y'abera nawe uzabona iryawe ryanditseho ngo uriya yakize ku bwawe yakize ku bwa ryaturo yakize ku bwa wa mugabane watanze Imana idufashe kugira ngo ibyo twahawe tuteye kubigira ubwiru ubutunzi twahawe tuteye kubugundira ahubwo tubyegurira Imana natwe tuyiyegurira ubwacu kugira ngo Yesu mwiza ugiye kugaruka azasange nge nawe twiteguye tuzamusanganire tudatsinzwe ndabigusabiye nawe ubinsabire mu izina rya Yesu amen. Bageze ku musozi Moriya Isaka yafashije ise Aburahamu gutunganya ibisabwa nubwo ari we byari bigendereye uwo wari umwanya w'ijambo ry'Imana kuri radio ijwi ry'ibyiringiro.